kumubwira bimaze iki? Nifungura umuha. Ntatagika njye kuzanira ibiryo. Ariko se bro reka mubaze. Ibintu utari kumbwira na mama Karine shaki icyo kibazo ufite ni iki? Nta kibazo gihari buriya ibyo atashatse kumubwira arabikwibwira. Ndigeherwe bana ba. Merci nawe mama. Ese ma. Njye nifuzaga yuko wabwira mushiki wacu ikibazo kimaze iminsi hano. Nshaka umubwire. Nari namuhamagaye. Nshaka kubimenyesha. Kari nashatse kubimubwira. Mbona wisinye inyuka igitutu mbwira nabi kandi nari ndi mukuri. Mama hano twese turakuze. Kandi ugira urugamba. Mama hano twese turakuze ndagira ngo umubwize ukuri. Ndagira ngo atubwire. Byukuntu urupfu rwa papa ndetse n'uburyo yishwemo. Ya natubwire si nguye se. Uburyo yishwe. Uburyo yishwe nyine. Kuba yarapfuye. Njya ndabizi. Ariko si byo rupfu byo bije. Nese si byo nkubwira. Mama niyo mpamvu yaje hano kandi we mukuru. Turi hano twese icara utubwire utubwire ukuntu ibintu byagenze. Tubwire iby'urupfu mama tubwire. Si yo mpamvu yabihishe se. Mare shimwe bwuje. Ni ukuri. Ndataha basanga baryamye. Niba abantu nakita umuryango mfite. Narazaga tugabura ku meza nk'uko. Ubibona n'ibyari bihirutse. Mva ku kazi nsanga buri wese yaryamye. Niba tubwire. Urashyuha. Ubu rero nawe uraje. Mbese urabona muri uru rugo nta kibazo kirimo. Umva mama, umva umubwire, njye mu gihe utarashyira ukuri hagaragara sinzi ko tuzacana uwaka. No mu gihe umuntu akubwira ibintu ntabona ngo apeti iracitse, icitse gute ariko tubwire. Nako njye naranabimenye ubibabwire wowe babyivire mu kanwa kawe. Koko utari mushaka kutubwira ni ukuri kumeze gute utatubwira. Mbese yabivuze si nguye? Icyo cyaka ndagiye kutubwira. Rero bana banjye. Nanze kubabwira ikintu kibakura mu mutima muzima kikabashyira mu mutima mubi wo kwanga imiryango wo kuba mutajya mu ishuri ngo mwige wo kuba utajya nko mu kazi ngo ukore ahubwo ugahora utekereza icyo cyangwa se nanze kubabwira kugira ngo ibintu by'inzangano mu miryango bye gukururuka. Hanyuma rero ugomba kutwihorera icyo kintu kizaba umuti w'ikibazo. Baca umugani ngo nsigarira mu ruhu. Nanjye nasigariye imiru. So wanyu uriya. Papa wanyu yamugurije amafaranga. Amugurije amafaranga. Yesu agahora yamwishyuza yamwishyuza. Akayamwima arangije rimwe aramubwira ngo. Ngo nuwantera umujinya nzakugirira nabi. Ariko urebye ibyabaye so wanyu nta bugome yabigize. Wivuga ngo so wacu uvuga kiriya gisaza. Ndamwita umuntu kuko akiri umuntu mwana wanjye. Reka mvuge kandi we kundogoye. Nyuma. Hanyuma barahura arongera aramwishyuza. Aramusunika. Aragenda gusha bene ako inyuma ku rutare. Yarako bamujyana kwa muganga bamugeza yashize umwuka. Ibi bintu bana banjye nta ruhare nabigizemo. Ubwo ni uwuhe se wabo uri kuvuga? Sister dore n'ibyo nakubwiraga tukavuga ibintu mama yari abitse imyaka yose kugeza kuba
kiriya gihe cyose kuba tugeze ahangaha akaba atarabasha kuba yanabikubwira yuko papa yishwe n'umuvandimwe we yarangiza akazana hano rega ngo twisuhurishe ese ubwo mushatse kuvuga ko papa Hirwa ari we wishe papa ubwo rero uraje na ushyuhe wongezemo umuriro wongezemo ese mama uvugishije ukuri koko ni we wamwishe dore ngayo nguko rero ariko se mama reka nkubaze none murumuna wawe asigaye akundana n'umuhungu watwiciye data ubu se ibi ntibiki biri muri uru rugo koko byanyumvira nk'ibyo bintu kwete mva rero nkubwire bana banjye ibi bintu nanze kubibabwira kubera ko numvaga ntacyo ndi kubabikamo kibafitiye akamaro uko gihe yaragiye utubikamo utubikamo iki se umva umuntu yatwiciye data warangiza umukazana na kurukuru wowe nawe muri uru rugo umva ibyo mubwira wowe ibyo nakubwiraga nese ubu ko wabiturinze noneho buriya we biragenda bite nawe urasubira inyuma ujye kumuyanda yanda ibi bintu nta ruhare nabigizemo nangaga kubica mu bwonko kugira ngo wishyure umwicanyi gusa ntacyo wowe muzasigarana abana bawe nibagushiraho nawe uzabona yuko wakoze amakosa bamaze kuhasigara n'uwe ndahora ntashaka soko bwije undi yajyaga ava mu isoko agahagara hari akanansuhuza none reka ta uriya hari imirimo yamubanye myinshi cyangwa se nawe akaba afite ibindi ahugiyemo gusa natwe mu rugo ntabwo tunaheruka neza nyine atinzeho gatoya ubu se ntabwo muheruka kuvugana se ahubwo wahora ni iki rwose ubundi yavaga mu isoko feri ya mbere akabanza akansuhuza niba rero wenda isoko asigaye arivamo bwije byaranyobeye nabyo arabuze cyane buriya ko natwe ntarago tukimubona nyine nka mbere imirimo buriya yamubonye myinshi urebye ibiri mu bintu byari bituzanye nabyo tukababwiraho nyine nk'ababyeyi biri mu bibazanye ok mama wenda we kubivuga wenda biri mu mugore ariko shema afitanye ikibazo gikomeye na mushiki wanyu ubushize ubwo yazaga hano yaraje kumubwira ibijyanye n'imibanire ye n'ibindi bibazo bafitanye ariko ikindi kiyongeraho ndetse kinakomeye cyatuvanye mu rugo kikatuzana hano nuko shema yaryamanye na mushiki wanyu kandi akamutera inda igeretse kuri ibyo nuko shema adashaka no kubyemera wenda nk'imiryango mugira uko mubikemura dufashanye n'iki ariko nta n'ubwo ashaka kubyumva ma urabona ubwo mperutse hano ibyo nenje kumubwira twarakundanye igihe kiragira nyine biraba mbimubwiye ngo ntashaka kunyikoza pe yanyirukanye nabi ahandi atakifuza no guhura nanjye no mu nzira kumbi ni uko byagenze ni nacyo gituma yarakuryaga mutongano rwose niko byagenze mama nibirebera ko shema asigaye yarahindutse kuko n'ubushuti nari mfitanye mbere nawe wumve ko twaganiraga kisanzura kandi ibintu byose bite shema ngwino ubasuhuza ahubwo karibu meze uteze wiriwe neza
kuticaraza oyagaruka uzu umuco nucire ikibazo kiba kibazanye hano kirakureba ijana ku ijana kibazo none cyose sinyabake nige cyiza kireba icara ducoce di amasinde di niwe nyirabayazana cyuma mama bintu kuvuga nibiki cyagenze biteza tega matwi aba bantu mubazi se sabaturanye ubuse ntumuzi uri ase ntumuzi tega matwi rero ibyo bakubwira okay cheba ndabizi byo wenda kuba turi umuryango byo ntago ntago nakirwa mbitindaho ariko ntago haba situation nk'iyi na uzi neza guhirengagize ndetse twereke imiryango ko nta n'ikintu cyabaye Nta cyuzi hagati yawe n'uyu mukobwa. Mama sinzi n'ibintu ari kuvuga ibyo ari byo. Situation se nyabake. Ayo, ngushima kano kanyura yinyirengagije koko. Ni imbere ya mama wa byumva koko. None se umwaje muhora muri situation ndamenye ari iyi. Kuza ukabwira umuntu ngo situation umwirengagiza se iki byagenze gute? Twari tuje kubwira mama yine. Ariko se kutabivuga. Wamuteye nda musaza. Sibyo. Intigaragara kigushaka njewe byemera nta nubwo ushaka kwerekana ko hari ikintu ibuse ninde utazi ko wagendaga mu rugo nese kwagenda bivuze yuko nyina mutenda hasa ndi sema ibindi byo ibyo ndi byabicaje aho ngaho yesu urabona njewe muterinda ndabyita ibyoroshye none se mana aho mfite muri n'uyu muntu niba afite nahandi yayiraruye sinyeka ko ari hano wagombye kuza Je ne sais pas si tu as dit que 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 tu as dit Ese ndi numva ndumwana uko anagenda nkakora ibintu nk'ibyo ngibyo. Shema, umva kubwire mwana, umva cecika mwana. Umva kubwire. Aho kugira ngo wihakane umuntu. Ejo utazi ni cyazaba icyo ari cyo. Hari n'igihe wamukenera, reka mbwire, hari igihe wamukenera. Ibyo tubyumvikaneho. Ndakubwiye ngo wavuga uti ndacyarirwa nanjye, ese ndakiga, ese nta kazi ndabona. Ababyeyi b'uyu mwana nanjye tugashyira hamwe asobora shyira hamwe tugashakisha urumva ushaka kurera rubanda se ngaho bikore mama njye binakwibwire neza nakubwiye yuko nta biri hagati biswa ma gunya bambwishimo ibyo ngibyo ntacyo byakora imbere kubona kubwira ko mutukanyihakana ntabwo bisobanuye ko atari byo pe Nezugo urimo uratera imwe imbere ya mama umva twigize gukundana kandi ukanyuba ndakwinginze hagacuru umwana arumite basi ngiye undeke ako se twite byanditse ko ari uwanje kandi urumva ndo ari uwanje ikindi ndumva nkubwire ikindi nge nta relationship yanjye nawe yigeze igeraho ngo kuburyo twageraho kugira gute kuryama nanjye nawe ngo mera mfite kuko nibyo ngiye uranyihakanye bigezaho koko okay okay sister aho nandi umwana uko bagiye mu byaha byose ndabishimira ngo ngo katugere ngo katugere Je ne sais pas si tu es un homme. Kamugire kwa muganga habaho murecya byare wimwihakana murecya byare ni wenda tuzashaka amafaranga bamupima nawe bagupima turebe ko atari uwawe ndi dusanga atari uwawe ibyo bizarangira bikore nzabikora ariko wimwihakana se ko numva umunsi ndi gaho wagira ngo nubundi mwana wa bira ni imitwe y'abantu babaje kugira arutuguru kura ngo rusumbe ijosi kugeza ubu ntarasumba gonda kugira inama kera bagutsindagiragaho umwana kuko nta n'ikimenyetso ariko ubu
urajya kwa muganga bagapima neza bakabona ko umwana ari uwawe cyangwa atari uwawe. Wizera ko uri uwawe nyine ku buryo wumva yuko ibyo wizera se nturi umuntu wizera umuntu arekaye ntwize nturi muzima se uri umurwayi. Ushize nari ndi hano bari ibintu byabaranga mava ndetse tutumvikanye neza cyane cyane Shema ariko noneho nifuza kugira ngo nabibabwire neza mu maso yanyu mwese muranga kuko muri umuryango wanjye. Mu by'ukuri ibintu byabaye nk'impanuka ntabwo nifuje kugira ngo nkore kiriya gikorwa kiturutse ku mutima wanjye. Ni ikintu cyangwiriye nakoze ikintu cy'impanuka papa wanyangwa mu maboko byitwa ko ari iby'umwisha ariko nta uvuga ngo bivuga ko ari wa mwisha ntabwo ari byitwa kireka mbanze ndangije ariko atuzo ku bijambo rya so wanyu koko ese ko numva bica ku ruhande wundi wagira ntanabyemera none se kubihane kubera bihaniwe ntabwo abyemera ntiyemeye icyaha se agahabwa imbabazi waretse kumva ijambo rye koko ibyo ni ibiki ngaho ikomereza bimbera agisida ndanafatwa ndafungwa ariko muri ibyo byose hari byinshi nanjye nagiye kumbafasha kuko nari nzi ko muri abana ba murumuna wamfasha nkomeza gufungwa ndagahanwa imyaka bankatiye ndayirangiza ngira n'amahirwe none barandekuye ariko bana banjye bana ba murumuna wanjye nta turamarasa amwe rwose nagira ngo mbibabwire ko icyo kintu cyabaye ntabwo cyabaye giturutse ku mutima wanjye nagira ngo mbibumvishe ntimuzakeke ko ari ubugira nabi nakoze ko namwishe mbigambiriye ko nakoze ibintu bibi kubera ndi umupapa mubi wo mu muryango rwose icyo kintu kimvireho neza kandi ndabasaba imbabazi. Asa ubwo uragira ngo urimo uradusaba imbabazi z'iki niba nakwita nakureka mvuge muze aho iyo mama zafata umwanzuro ngo abitubwire ubundi wumvaga byibuze uzabuhuka ku mutima ukabitubwira ryari nyine wari uzi ko ari inama wiragiriye gene isaha n'isaha nyine uzageze ukamubwira ukatubwira ibyo ushaka tukakumva wumva aza tutazabimenya agose Shema oya nawe bari hano bose ni wowe wumva ufite ijambo kurusha abandi ku buryo wabura kuvuga gutyo se uyu nguye ari papa wawe nawe ni so aya ntaza mbere papa njye ntabwo nzigera nkubaha ngo mvuge ngo wowe ngo uvine imwe na papa ntushaka ko nabimenya kose waba waratumara iki mu buzima n'iki wigeze udukorera kizima we ku buryo waza utubwira gutyo ni uko nyine wagize n'imana urafungurwa urumva ko ari imana wajya uvugana ikinyabupfura umva brother urabizi ko atari uko nteye ariko nawe wowe byakubabaza kandi impamvu yo kuvugira papa wawe ndi kuyumva yaba ari wowe uri mu cyimbo cyanjye we yabimbwira gutyo wibuke ariko nuko nari mfunzwe hari byinshi nagiye mbafasha udufashe byinshi n'igomwe ndabafasha iyo menya ko ari ufasha runo rugo uba warabyihoreye udufashe mama ndakubaha nimwihangane bana mama ndakubaha ariko ntabwo ndi bwihangane kumva papa sugu nkano wanje nimwihangane ngo mubwire nta bufasha twigire nubwo tugeze tubona uzatubwire tubushake tumusubize bana banje mujye mureke inzika mama rwose uri umunyamahoro wumva ibintu byose byagenda mu nzira nziza inzika ni mbi isenya imiryango none se bino nitwe twabitangiye kugira ngo ubusa aba ngaba urumva mwazabana mute bazaba ku buryo se tubaye ubundi ariko Shema nakubwiye mu gihe ntabwo ndi bwihanganira kumva ukomeza gusuzugura papa wafashe inzira ukagenda ujye ugira ikinyabupfura mwana sibyo ariko reka nkubaza ibyo nibyo byabazanye hano data yarapfuye arimo arabora mwebwe muraza gutera isese mahanga aha n'aka gasaza nta n'isoni munafite nyamuneka ibyo umuntu aba wabwiye ni ukuri ariko ntukavuge ngo umuntu arimo arare none se turimo turarengera amafuti ubu se murimo kunga umuryango reba ubu se papa wacu ari wicaye iruhande rwacu urabona atari umusaza mwiza ku buryo uvuga ngo aka gasaza nyine Shema ibyabaye byarabaye ntacyo twenda kubihinduraho ntacyo twenda kubihindura mwaramubuze ariko muriho ikindi mwana wawe
Gaho nagarure papa, nagarure papa natwe tumubabarire. Mwana wa nyine yugerageza koroha kandi ibintu byakire wiyakire. Aba bana ndabona nta kinyabupfura bagira, bo niko abana bubu bameze, nta kundi twabigira. Ariko bimwe nari mu burere kirabone bwo bwangoma. Kinyabupfura uburere, iyo udafite uburere nta nicyo ugeraho mu buzima. Urabyo, uracyari muto, ntukomeze gukurikirana ibintu byashize. Ahubwo tera imbere, urebe imbere yawe ko ari ho heza. Hazagutuma, hazakubeshaho. Kuko usubiye inyuma gutekereza ibyarangiye, mu buzima bwawe nta kintu uzagera. Nicyo bikubwiye nkasobanye. Uranyumva neza? Ahubwo nyine nabatumyeho kugira ngo tuganire tuvuge no ku kibazo mfite, ubu mfite ikibazo kitanyoroheye. Ikihe kibazo se kandi?